nakuntu umwana w'imyaka 19 yakica umuntu yamara kwica umuntu agafata umutwe agahushyira muri wese yamara kwica umuntu agafata igihimba cyangwa igice cyo hasi akakijyana mu ngarani ariko navuga yamara gukora byose byango ayabyuburari agakora isuku ahantu amaraso yari yageze gute yameneke ibi bintu nkuko bamwe mu muryango barimo barasezera mu ijoro ryo gusubiramo amateka ye mu ijoro ryo gusubiramo amateka ye hagiye havugwa byinshi byitandukanye ariko mwabaturanye mwe muri ba Yes nizere ko umeze neza uri hose mu bice byitandukanye Iburasirazuba Irengerazuba Amajyepfo Amajyaruguru of course nitwa check it two dukira n'abana ukira n'abanyana surajya batandukanye mu bice byitandukanye nsibanganya inkuta na senya nanga isa na mitima kubankurikira ngurwa mu Kigali News 25 ku murongo TV nizere ko mwese mwamaze gukora subscribe muraba gaciro cyane mwese mwikira kuri TikTok nitwa Ishyaka Manager bifatanye kuri X cyangwa cyose Twitter nitwa Ishyaka Manager kuri Instagram nitwa naho Ishyaka Manager nizere ko mwese muri mu mujyi wa Kigali mu byara byitandukanye by'u Rwanda mwese muherereye mu United States abantu muri mu Bwongereza muri Canada Saudi Arabia muri Oman abarundi nizere ko mwese mumeze neza muri Tanzania muri Kenya bagane nangwe ndabasuhuje mujye muri commentary munyereke ko turi kumwe aho muri hose amadarapanyo ni inkuru nje kubagezaho ni ubusesenguzi ariko ni ukunyuramo mu byagiye biranga uno mwaka wa 2024 ariko cyane cyane uku kwezi dushoje ni ukwezi kwabayemo icyo bita amarira n'agahinda ku miryango igiye itandukanye ni ukwezi abantu bajya batandukanye bisanze muri gereza ya Mageragere iri Nyarugenge twihanganishe umuvandimwe wacu umushuti wanjye nawe uri Mageragere mu karere ka Nyarugenge ndagusura vuba muvandimwe ihangane na sheni idacika kandi Allah ashobora byose twizere ko kandi ugomba guhabwa ubutabera ukagaruka muri sosiyete nyarwanda umunyamakuru mugenzi wanjye ariko nanone ubu ngubu tunavugana uwitwa Sarongo nawe yageje muri gereza ya Nyarugenge ndetse nejo ku munsi washize tariki 21 nibwo uwitaga ngo mpano y'Imana yo yitwa Ngirishuti Ezekiel nawe witabye urukiko rw'ibanze rwa Kibagabaga nawe ejo rwose yari yaje kwitaba akurikiranyweho ibyaha byo kwihesha ikintu cy'undi ukoreke unyoranyije mbese nibyo wamwemeye ukoresheje mbese uburiganya akurikiweho n'icyaha cyo kubanga yarafashe umukobwa ku ngufu mugengo ari hari cyo yamwemereye bijyanye n'ibyo bita ngo ubutunzi ariko muri uka kanya ndashavuye mfite intimba ku mutima kuko muribuka ibyabaye mu mwaka w'1994 mu Rwanda habeho byinshi byitandukanye hari benshi bagiye bazira uko bavutse abenshi barokoka ariko nyuma yaho bakomeza bagendwaho n'abantu bagiye batandukanye hari benshi twumvaga bararangije igifungo cyabo cyangwa barahawe imbabazi bagataha bagera hanze ugasanga bongeye gukora hasi ariko duhora tuvuga ngo twibuke tuniyubaka duhora tunavuga ngo never again inkuru muri no minsi inkuru ibabaje inkuru itagahinda inkuru ikwiye guterwa ifumwe n'abantu bagifite urwango ku mitima n'abantu bagifite ikintu kijyanye no kumena amaraso mu karere ka Ngoma witandu wa Mungu Polina umubyeyi mukuru cyane umubyeyi warokotse genocide yakorewe abatutsi umubyeyi warutuye mu karere ka Ngoma ariko nanone mu kwatura ngo ntago yigeze agira yo amahoro cyangwa n'amahwemo nyuma yuko muri gacaca we nagenda gatanga ubuhamya runaka ariko ni umubyeyi wapfuye ku manywa y'ihangu abantu bamwishe bamuciye umutwe bafata igihimba cye baragenda bamujugunya mu ngarandi bafata umutwe bawujugunya muri wese kandi yishwe ku manywa y'ihangu
ndetse n'ikibabaje ubu tuvugana urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwamaze gutangaza yuko umusore uri mu myaka 19 ngariwe uyemerera ko yamwishe yamara kumwica umutwe akajugunya muri wese aho yavugaga yuko impamvu umutwe wajugunya muri wese ngo nuko bamubwiraga yuko ngo iyo wishe umuntu murebana mu maso iyo bajya gukorerwa icyo bita autopsy ngo bagira gute ngo babone umuntu wamwishe ariko inkora amaraso cyangwa wowe ushobora kumvutsa ubuzima kandi wowe wumva ko wanyica utarandemye nibwizere yuko uzaryama ugasinzira ari abantu benshi bagiye bica abantu aka kanya bararyama bakongera bakarotema burica abantu akaza no kwivamo akivuga ugasanga ubuyobozi bwacu dushimira cyane ingabo z'u Rwanda dushimira cyane CID tunashimira n'izindi nzego zigitandukanye aho ibyo bakora byose baba bagomba kugira gute kuguta mu mvuto ariko ikiri mu nyirabwenge zanje nibiri mu bitekerezo byanjye mu myaka mfite ndatekereza ko uwiteka duhaye amatwi turumva aduha amaso turareba niyo aduha ubumuga bwo kutareba ariko turabona kuvuga buravuga ngo habona umutima nakuntu umwana w'imyaka 19 yakica umuntu yamara kwica umuntu agafata umutwe akawushyira muri wese yamara kwica umuntu agafata igihimba cyangwa igice cyo hasi akakijyana mu ngarani ariko navuga yamara gukora byose byango ayo by'uburari agakora isuku ahantu amaraso yari yageze gute yameneke ibi bintu nk'uko bamwe mu muryango barimo barasezera mu ijoro ryo gusubiramo amateka ye mu ijoro ryo gusubiramo amateka ye hagiye havugwa byinshi byitandukanye ariko mwabaturanye mwe muri babi abaturanye b'umuryango wa Poli na nduwa Mungu muri babi n'ikigaragara hasa ndagirango uze kumfasha iyo mikoro rwose isetting fresh ndagirango uze kumfasha nta kuntu kumanywa yihango umuntu yakicwa akarinda ava mu mwuka agakatwa izosi igihimba kikajyanwa handi umutwe ukajyana muri wese umuntu aturanye n'abaturanye umuntu aturanye n'abantu bagiye batandukanye ahantu hanyura abahisira n'abagenzi ngo uzi ikintu barimo baravuga ngo ko twabuze umukecuru wacu umwe mu muryango ngo baraza ngo twamubonye mu murima ngo nyangwanyuzana ngo yirukanka ngo yambaye ibirenge ubwo urumva bashaka kuyobya uburari ngo bavuze ngo yapfuye yiyawe cyangwa bamusanze mu mazi bamutayemo kandi aribo bamwishe asa n'ikintu kinashekeje akabazo k'amatsiko siya yego uwo mwana yari uwahagana ayo mu karere ka Ngoma ngo murahazi ni za Kibungo mu ntara y'Iburasirazuba ahantu ni mu gace urumva hagiye hagaragara amateka ajya atandukanye atari meza uwo mwana niwe wabyitumye abyifashe umwana we yarabyivugiye ati ni njye wamwishe arabyifashe ikimpenya niwe wabyivugiye ariko reka nkubwire hari ukuntu habaho ngo kuba igitambo cy'abantu bakakubwira tube hasa ntituzakwitangira tuzakuba hafi uzapfa nk'intwari kandi uzabupfe n'ikigwari urumva twe tuzaburari tuzajya nta muntu uzakumenya ariko nibibuka yuko imana yonyine ihari uwo mwana ari inyuma y'abantu bakoze hasi bigaragara ntago nkangisi yakungana gurike ndiza ko imyaka 19 ntago yakigira umwana w'imyaka 19 ubwo yavutse bibi kangahe ubwo urumva ni wa 2023 gurike urumva urumva kare mvugo yavutse kandi hari hashize imyaka igera muri 10 genocide yakorewe abatutsi ibaye urumva yavutse atabizi ahubwo yakuze yumva iki amateka ntabwo rero umwana w'imyaka 19 afata umuntu ngo amuce umutwe azabujugunya muri wese abyifashe noneho afata n'umwanya ujya gukoropa hahandi amaraso ari anamwiteruze kandi hari hatuye abantu ntabwo yamwiteruza reka reka kandi mu gihe babaza ngo kuko twabuze umukecuru wacu abaturanyi baravuze bati twamubonye ari mu murima yirukanka yambaye ibirenge rero igishekeje rero mu ijoro ryo kumuherekeza abaturanyi babo bari bahari hagaragaye abana n'abagore abagabo babo basaza babo bari bari hehe kuki batitabire iryo joro ryo kwibuka no kwibuka amateka
abantu bari kare kango muri kamasuhuze bamwe na bamwe ariko benshi ivyo mukora ko mujya mwemera ko abemereje urucyango abemera ko abemera umuzuko niko njya mbyumva mwizera ko ivyo mukora barakubwira reka nifuze abasilamu ijuma nziza juma mubaraka barakubwira ngo azabu dunia fili ahera muzabona ibihano byo ku isi mubone nibihano byo kumusemeroka uza uwagize nabi cyangwa uwagambaniye umuntu uwishe umuntu ngiye kuntu bitekereza uwo mwana ntago yakifata ngatekereza ibintu arumwe oya ari inyuma y'abantu bakuru baciye akenge munyangire 19 n'umwana uri muto cyane eh munyangire nkuko bamwe bavuga bahora bavuga ngo ubwoko runaka kuko uyu mwana ungana gutyo ntago ari umwana wavuga ngo uno muntu nzamwica akabikora nyine uziko nabahungu banje b'imyaka 10 akageza icyo gihe akabikora gutyo nyine akagira ku rwego rw'umuco umutwe ntago umwana w'imyaka 19 uziko nabahungu banje bigoye kubona umwana umeze gutyo nabahungu banje b'imyaka 11 uziko wamwumvisha ayo magambo umwana atangaje akagwa terekare karago niba iyo ni film nandi kumva ari film ahubwo iyo ni film ngiye ntabyo nzi ariko ndo no mugenge ibyo ngibyo byabaga ndumva kabisa bitaga ibyo ngibyo byabaga ngo hari abantu bari bari ku muhanda hafi y'urugo rwo rwo mu nyakwigendera Paulina ngo bakatakata bakatakata bo mwumva se bamwumva ubwo bari bari hafi ngaho ngaho barimo baragenda bagira ngo hoya bagerega bayobye uburari ubwo hari abandi bantu muri icyo gikorwa erega ahantu yari atuye ngo uvuze ngo uri gupfa kwe bivuze ngo aba uri kumwica hari hari abantu bari kuyobye uburari wagira ngo bayobye uburari bajijije eh kwa kundi shaka ikintu cyo gishoka ko hano cyo hano mu gipangu hari ku muhanda bajisha abagurya na gurya ngo Isaka batajya kumureba eh babyumvishije uko Isaka yamo baramushijishiriza narangiza igikorwa barangira igikorwa kirangiye ariko nkibaza ngo gufata umuntu kamubaga nk'itungo inka niyo babanza kugira gute kwica bakase zose ihene inkoko urukwavu ikintu batica babaza izosi ni cya kintu ngo kitaraba hejuru cyavoma kiriya kibyara kibwagura cyabura abana bacu nako ibyo kijya kikarya abana bacu kiraba kubita umuhini mu mutwe kigahita gipfa abyumvise ariko ukibaza ikiremwa umwana w'Imana ko navuga twego turi ibintu ko turi abana b'Imana ugafata umuntu Imana yaremye ikamuca izosi bantu mugifite singe kubyumva kabisa asha reka nkubwire nuko igihugu cyacu habaye cyo bita ngo ubumwe n'ubwiyunge hakabaho kuba nge waranyiciye cyangwa narakwiciye najyaranga gusaba imbabazi tukababarana nkagaruka mu muryango nuko ari ubumwe n'ubwiyunge ariko ngiye umuntu wishe ahora yica sujya wumva abantu umuntu ngo watemye undi sibyo mbaza umuntu wateye icyuma ahubwo njye ndibaza umwana se reka umusirikare wa ADF ejo bundi w'ikigwari twavuga kuri yabaye ikigwari warashe abantu batanu abo bose bagapfa kubera iki ngo kubera ubusinzi ejo bundi leta y'u Rwanda yarabashyinguye inavuga yuko abana babo n'imiryango izabitaho mpaka shimire RDF bafane mwese ni noresho shinamwe cyangwa se umva ikibazo nibaza ngiye kubaza kuko ngiye ibyo bintu ngiye nubwo mbyumva cyane birababaje mane hasa ayo makuru nayo narinzi mane birababaje ntabyo narinzi kabisa niyo mpamvu ngenje hano ahubwo reka nkubaze ikibazo uwo mwana yarafitanye isano n'uyu muryango bapfana iki se uwo mwana se uwo muryango si bapfanaga iki ko umubyeyi ari umucikacumu hanyuma se ari warokotse jenoside yakorewe abatutsi uwo mwana ikibazo ikindi kibazo ngiye kubaza yego uwo mwana basi yari uwo muri abaturanyi uwo mwana nyine rayibura cyane mu iperereza urumva ariko uwo mwana urumva ni umwe mu bantu ba hafi urumva b'uwo muryango alo nimukiganiye ndamuvugisha yero nduvuye uwo mwana urumva ni uwo hafi y'uwo muryango wabyumvishije naga ko ngo ni uwo muryango nyine umuryango ni famiye ariko uwo mwana ni umwe ni uwo hafi mu baturanyi baho ngaho kandi ibi bintu bijya gukorwa ducishe mu nyurabwenge zacu ibi bintu bijya gukorwa ntago byapanzwe umunsi umwe ni ibintu byateguwe igihe urumva ni ibintu byagize gute byateguye igihe kuko ntago umugambi wiga ntago akora ibyo bintu
ufata umuntu ukora icyorobozo gutyo utabiteguye ntago rero nibaza ukuntu umwana wa 19 apanga planning nk'iyo ngiyo ntago bibaho ntago bibaho ahubwo hari ukuvuka ukavukira mu muryango wanasanga atari umuryango w'uwo mwana usanga muri uwo muryango w'uwo mwana warakoze hazi kuko uwo mwana niyo mbwa tugenewe gucura muntu gutya ura mwana arumva adafite nawe ya maraso y'uwabo cyangwa ukomoka nende uvumbeshe n'ese ibyo bintu byanditse kuri telefone yanjye myaka 19 ndetse nkumva kuri televiziyo y'igihugu buretse abantu baduteze amatwi urumva tujye mu zindi YouTube channel wenda bavuga ngo ni ibintu ibyo ni inkuru wowe nago nyuri umukameramani nabyo muzi wisanga hano urumva wisanga hano kumva ibyo tubaza kuvuga ariko inkuru nyamukuru reka manze Pastor hano rwose nyamuri kibazo cye koze imana tu musuhuze tumusuhuze ariko nacyamukemanga ariko nsigaye mwemera kuko rwose aha bari hose bameze neza bawitwa gashitani kayus mukana mu hostinga mu kiganiro yarokotse ariko na nyari umuntu muvuze wa muntu se nawe urataje kuba kuri kayus arahindutse dukomeze dukomeze ngiye nsomera iyo nkuru nsomera iyo nkuru nsomera iyo nkuru reka twifashishe urubuga rwa YouTube channel rwa RBA ngira ngo uno mukecu mu mashusho bamureba arimo baramureba twitwa uwa mungu urumva Petronile murimo muramubona turaza no kumushyira kuri thumbnail yacu muze kumubona neza ariko nanone kamwumvishe gato kwa Scovia ya gatoya Muretse gato cyacu imyaka 66 y'amavuko yishwe aciwe umutwe amakuru numvise niba ari ngo ni umwana w'umusore ariko akwibaza ngo byarwa nande biteye ubwoba birarakaje kubona nyuma y'imyaka 33 tugifite umuntu ufite ingengabitekerezo ya jenoside umwana wigana n'uwanjye ngo nibazasangira ngo ni umutwe hari ibintu bimaze imyaka bitunzwe n'abantu b'injiji n'abagome uyu mwana wakuze umubwira uti baraducetse njije zigenda zihagaze zishokoje zambaye amakoti n'amakaruvati kandi iyo tuvuga ingengabitekerezo ya jenoside abantu bazi ngo tuvuga abakomoka ku miryango yakoze jenoside oya si umutima zo ngubu utarakira wakira iki byamubayeho ese njye ubundi kimbuza kuba umwe n'umuhungu wabagusohora ni iki uyu mwana w'umuziranenge wavutse kwa nyir'inkwato ukamuterura akabira nk'uruhinjije ubundi uramuhora sekuru ngo rugende bite umwana agakura ababyeyi bamubwira ngo baraducite umwana agakura avuga ati uriya muryango waratwangaga uriya muryango wagize gutya ntuzankundi uriya muryango ugakura wigishwa ibyawe muri jenoside yakorewe abatutsi rumva ugakura ababyeyi bakwigisha bakubwira ngo uriya muryango waraducite biriya byanu ubona cyangwa bari abantu ubona nabo kwa kanaka n'umubona Usana mugonga nimuzanasanya nimuzanagendana no kwishura ako nyina kiga k'ibyo bintu bitakibaho pe biri seri ibyo bintu bitakibaho bitakibaho twumva bamwe mu bahaye imbabazi mu bafunguwe barangije igihano cyabo wabyumvishije bahora bavuga yuko kanaka ishe kanaka uribuka umugabo bigeze umugabo umugore we nabasaza we urumva bigeze kwica urumva bigeze kwica abaza bakamutaba mu rugo barangiza bakarenza itaka bagahingamo nuza akarima kiruza kimboga urabyibuka kuri televiziyo Rwanda umva hano Jenoside mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma bavuga ko ibikorwa by'ingengabitekerezo ya jenoside bikomeje kwibasira bamwe muri bo bitazatuma batezuka ku gusigasira ubumwe n'ubudaheranwa by'abanyarwanda ibiro barabivuga nyuma y'urupfu rw'agashinyaguro rwakorewe Nduwamungu Paulina agacibwa umutwe n'abagizi ba nabi bakawuta mu bwiherero reka tubibaze Calixte umubyeyi Nduwamungu Pauline imyaka 66 y'amavuko jenoside yakorwaga agera afite imyaka 36 yishwe kuri uyu wa kane tariki 14 z'ukwezi kwa 2024 aciwe umutwe n'abantu kugeza amagingo aya ngaya bamaze gushyikirizwa RIB nubwo iperereza rigikomeje mu bikorwa byo kumushyingura agahora bamushyingura amarira ndetse n'intimba za bamwe mu bo yagiriye neza abo yareze ndetse nawe yahaye serivisi agikora ku kigo nderabuzima anga mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma yakoraga ku kigo nderabuzima rumva cya Ngoma
ageze aho arasezererwa bamwa pasiyo harabo yakiriye muri serivisi zitandukanye byose ngo ikigo nderabuzima urimo nawe uracyumva harabagiye ha serivisi ariko sha harya ngo wahaye amata niwe wakwimye amavuta singa abantu birirwa kuri zino YouTube zacu isaka anyura hano ngo muruhe isaka anyura ngo muruhe isaka nugakorane nawe isaka n'umwana mubi isaka ni niki isaka n'icyo hanze isaka ni giki mukomeze mu nyange muze muze mukomeze mu nyange mukomeze muze iyo ntabanze ukunyanga abana banje barabaho neza ukunyanga bwo neza umva umva siya iyo udafite abanze ntago ubukora cyane nanye ndabashaka reka iyo udakora cyane ntabanze ufite ntago ubukora guverinoma y'u Rwanda iratubwira ngo twihangire ukora kabisa uri aho ngaho uvana amaboko mu mfuka uri aho ngaho urasa iyo ukoze cyane buri gihe zirimo zirakunya mu kanwa buri gihe iyo ukoze cyane byanga byakundugira abanze icyo muravuga iyo umuntu mwiza ubugomba kugira abanze ugira naba bantu n'ubu muntu ari muri Saudi Arabia cyangwa ari muri Oman cyangwa muri Canada cyangwa mu Bwongereza cyangwa ari he harakubwira ati fata ibihumbi 500 cyangwa 200 shyirira kanaka fata itike ibihumbi 50 cyangwa 100 ukagenda wese ukamira okay tuyarye yose kandi arakwizeye dukomeze shamana angel baturaye hafi ndetse n'uyu munsi twabanye n'ubuyobozi ijambo ry'umuyobozi w'intara y'iburasirazuba yavuze mu mwanya w'ubuyobozi bwite bwa leta ni ijambo ridukomeza ni ijambo ritwongeremo imbaraga ni ijambo kandi riraduha n'icyizere cy'umutekano nk'uko twakomerwe yaratubigaragaza twabayeho tuzakomeza tubeho kandi igihe kimwe tuzavuga ngo cyangwa umwe bazava ngo kuru nafsi izareka timauti buri kiremwa cyose kizabonja ku rupfu muryango wa nduwa mungu polina abasigaye mwese abari inshuti z'umuryango kigali ni ubuzima bwa 50 ndetse n'abantu ibihumbi 100 n'abantu ibihumbi 400 twifatanyije namwe muri iki gihe cy'akababaro kandi twifatanyije namwe tubabwira ngo muhumure harabaye ntihakabe barapfuye ntibagapfe ariko twemera ko igihe kimwe Uwiteka ushobora byose azaduhorera kandi nanone twizera ko dufite igihugu cyiza kituba hafi duhora twibutswa ko tugomba kwibuka kuko uramutse wibagiwe waba udafite ubwenge butekereza ufite ikibazo nihanganishe uwo muryango ndetse nihanganyije n'abageni n'abari mu karere ka Gatsibo Iburasirazuba abantu mwese mufite umutima wa kimuntu mukomere kandi mukomere twizere ko imbere ari heza tuve kuri icyo rero no mu bindi byabaye umusirikare agira gucyatana abantu batanu ibyo birarangira imvura ikaberagwe tunasoza tubashimire fata ku mavuta nawe ejo yaraburanye ariko amaze no kuburana n'uriya mupasiteri nawe watanze ingwate ya miliyoni 60 ku nzu ubu ngubu nawe ijuri rarye ryaraferinze reka tubashimire twavuga kuri uyu muryango tukomeze mubane natwe ibindi biganiro turakomezanya nyuma y'imvura turi kwa gatanu turakomeza nyuma y'imvura turakomeza kandi n'imvura ni umugisha wari umugisha.